ibujo akagendera hagati ibitereko by'amatabasa ufashe inyenyeri ndi mu kuboko kwe kw'ibujo akagendera hagati ibitereko by'amatabasa wa mbere ari nawe w'imeruka wari wa twe Satani kumusaraba turabahamya ni Kristo inare ya mumutango wa Yuda ufite urufunguzo wa Dawidi uwanesheje isi turabahamya turabahamya Fitumu gavane kumana
atugira kuba baragwa Ne mwiza